Rero ni madamu, umva, bamfashe ndi gusambana. Ugize ngo iki? None bwe wafata bya byangombwa bya burundu ukabinzanira hano. Mbega akagore kagakokera! Gakokera ni nyoko. Ni agahene. Kagwe ku giti gahambirwe muzehe, nagukindura rero. Hey! Nanjye nagukindura. Ndakufungira. Ha! Ese ugiye? Ninde sikana? Wowe. Sikana uje ungurikiye? Ntagukurikira, siko ndi kubona uri kugenda uri kwita ku muhagira ngo hari ahantu ugiye. Ariko yamamare ndumigwaga. Yamamara urumigwaga wumigwaga. None se kandi ubaye iki? Baguhaye amafaranga 100,000,000 ukubise ku mufuka, reba inzara tumaranye iminsi, nta kuvuga ati mugore mwiza n'aya mafaranga, genda uguremo n'agace k'umuceri tujye turakarya, cyangwa ugure n'akakawunga cyangwa n'udushyimbo, ahubwo ukubise ku mufuka ngo babone ko uri umugabo uragiye. Gusa ugiye. Ndi guheka icuma, ndi gutera ibyo bitunguru, wari uhari? Wagiye no kubagara. Ariko niba warabagaye ibitunguru, wabagaye rimwe, ntabwo wabagaye kabiri. Twibukiranye akantu gatoya, abo bakozi wabashiragamo ukabaha amafaranga nanjye tukirwanamo igihe babaga bari kubagara, ntinabaga ndi kubagarana nabo. Abagore kubagara ryare sikoze ko besha abantu no wabagaye rimwe. None se niba nanarabagaye rimwe kandi ijya uri kwemera sinajyanaga n'abakozi, abo bakozi Ntabwo warabaye- naguhahiraga, ntiwajyaga. Ni itegeko kumpahira. Wazanye iwanyu iki? Wakuye yiki? Wantumye yiki ngo nkizane? Ntabwo nagiyeyo bakanyima n'akamatera cyangwa n'agakozi Niba ko kunyweramo barakakwimye igikoma se ngo ndibwa ngo ndi umukene. Barakubyaye se? Ntusi nyine ndeba ntanjye ndo nakubyaye rero uranyumvira ra none se wabagaye rimwe, ntabwo wigeze ubagara kabiri, si abakozi nashyizemo baje. None se niba narabagaye rimwe, iryo rimwe ryo warampembye? Sinaguhembye, ariko niba ndaraguhembye, ariko uri umugore wanje nose. Nakubwiye ngo menya ko umutungo ari uw'umugore n'umugabo, uri kubyumva neza? Ayo mafaranga ariko ubu yajyanye kuri sako. Ariko sako njye barambikira ndi umuntu w'umugabo gute? Niba udashaka kuyajyana kuri sako, basi ngaho yajyane kuri banki si? Kuri banki se nta mifuka mfite. Ayo mafaranga niba uri kumva ko wowe ugiye mu kabari, yansigira nyabike, nurangiza uceho ugenda, kuko amafaranga angana gutyo ntufunguje agatabo ngo uyajyane kuri sako, ahubwo ukubise ku mufuka ngo babone ko uri umugabo koko wabonye amafaranga uragiye. Mbere kose si ko utajyaga mu kabari? Nuko Yamamare ngajya isombe. Kandi aya mafaranga barayagukura mu mufuka. Yamamare ngajya inzara ngasigira umugore amafaranga. Reka nkure, reka nkure. Ariko abagore mwabaye muto. Ubwo nyine nawe uri kwiyumva ko Uraje wabaye umugabo. uvuye iwanyu uje iwanje, ndakuzanye ari urugamba rukomeye, maze kugira umugore birangiye, noneho ngo ninguhe n'amafaranga nyagusigira miliyoni yanjye nagurisha ibitungo. Waranzanye nyine, nashyizeho itegeko ryo kunzana se. Ariko abagore mwa ajya ngo murayoboye. Ahubwo mva nkubwire, ngewe nshaka amafaranga yo guhaha, uri kubyumva? Umva rero ngubwire, nanje ntabwo ngwanga igitekerezo cyo kumbwira ngo nyabike muri banki kiveho, kumbwira ngo nyagusigire kiveho. Njye sinabitsa muri banki, mfite imifuka yanjye yo kwibikira, icyo ni icya mbere ndakubwiye. Icya kabiri, sinagusigira amafaranga, mfite imifuka yo kwibikira nanone. Nawe yajyane kuri Oya, sako. buretse. Rero jya gushakisha agatabo nurangiza uyashyire kuri sako niba udashaka kuyashyira kuri banki. Njyewe nta gahunda nagira zo kuja muri sako, icyo nacyo ucumve. Ahubwo gahunda Kandi abagore barayagukura mu mufuka, njye mbikubwize mukuru. Nyine umva nkubwire, njye sindinjije, bayakuraga mu mufuka injiji zitazi Nyine kubika. ndabizi, ujya ugira n'ubuntu butiza urugo, ugiye kugenda utari. Muranzuzugura kajya ngo ngize vuba, ngize vuba, ngarurira 2500, ufate 2500 uje guhaha. Ugize ngo iki? Weho. Kubera iki? Ariko kwanza ubundi hano ndimvita yandi ubu mbaye. Kuzi kutamwaraga burya wongeye umpereza 5000 nindangiza ngo ugarure ngo ku 1,000,000 ngewe ngo Mbese nayo urayataye Nayo ntabwo ngewe nayashikira, yo sinayashikira kubera iki ayo yose uyabitse mu mufuka. Inzira yakuvanye iwanyu ngo yisubiremo igusubizeyo. Ngaya amafaranga ya aya si ubwo nakugarura 1,000,000 wowe ubijyanye. Byambereza. Ngaya amafaranga yawe uyajyanye hese ko mwagiye murareka kwerekana ko musumbya abandi ubwenge, nta n'isoni, ubundi uramwaraga nuyagarura ungaya. Ariko ubundi Urebe ko abagore batarayagukura mu mufuka. Nyine umva ukuntu ibintu bimeze, amafaranga urayanze, wanze 5 utabihingiye. Kandi umbwiye ngo nkugarurire, niba yampaye yose yampereza. Ariko sinyaguhaye yose, wa abagore ndabazi, ujaje urahanya kwiherenja, ndakubwira buretse. Jewe ndigende urumva gahunda. Ariko ibintu by'ubu uri kuvuga bari Ngiye aho abandi bagabo bari ndahava namenye ubwenge. Wamenye bagiye kukwigisha ubwenge utavukanye urabukura mu kabari. Mu kabari iyo umuntu ahicaye rega hamenyeraga byinshi. Iyo mitwe ntukajya urayinzana. Nta n'isoni rero ujya umwara ibitunguru umuntu aravunitse agize uti umuntu yaburaraga ngo ari kugura amafaranga y'umuti nawe weho uri guteta wajya uramwaraga kagira n'isoni buriya. Ngubita nje ngwereke. Nta kintu nagutwara kuko sinkushoboye. Ubu njyewe na buri kagabo kose nta kagabo kamenyera nagafungisha nkanzwe weho. Weho nitamira ringayo ni umudaso ni inote ya 2 umudaso akakujana. Ntabwo buno nakubita umugore. Ni inote ya 2 bakakujana wibeshe kunkubita. Nge ntabwo ngushoboye rero. Sawa rero. Kandi nta n'umuntu uri bunkubite. Kanje go re sawa turi kumwe rero. Ngugiye he? Nasugiye no kumfatira iwacu. Nasugiye utampaye yo guhaha. Nasi ngarurira 2,500 uje guhaha. Nge sindakugarurira. Ndagurangarurira. Sindakugarurira. Ntago wajyane miliyoni yose. Wiki? Uzi kutagira giso. Kumane ibyo 5 ubwo nibyo ukuyemo waruzayo nari nzaguhasa. Genda. Ubwo nibyo ukuyemo ukuyemo uruhare rwawe. Genda nunagaruka nayo ngayo yafite ungaye nge ngabira. Njewe ndawangoraho ndi umuntu w'umugabo ndawangoraho. Nda nuwambikira nda na bage yambikira nje uzabasa. Ntacyo bitwaye ngaho genda ndeye kure yagarukana. Ndayagarukana sininde wangora. Nta kibazo. Amafaranga yarangatse barayakoraho. Si wayansigira nkaya. Mfite nayo gukandagira inyanya z'abandi. Ahubwo kwanza kugira ngo abantu babone yuko nakiza nanje nagurishije miliyoni kangwereke. Ariko ngabire. Nanje bose baje barabona ko mbese nanje ndi umukire. Ndakimwara ngaho genda. Ndakimwara sindabiki. Ngaho genda wakize mana nawe wabaye ubuga. Yamamare. Mbega umunsi mubi we, si umunsi mubi mbuye nawora hasi kigisinzi. Ni cyambangirasha yewe mwene muzehe yakurinze ndagatora. Muzehe yakurinze nako bangirasha imeze bite wabahaye ikimwa? Avetse guhamara umuntu kandi ntibaye kugahato. Kuwasinzira wabaye iki? Ntabwo nasinze. Ahubwo mu mwanya wanjye umva waje kungurira mwa inzoga ko kandi ndakugurira n'ibi ngibi uri ufite n'ibyo urukunywa. Ndakagema by'amazu kwezi ndanywa. Egwe data. Ambaye ga data. Ubu narakize hafi ngoza aho nabi wagufunga hafi. Have zahita zikubana amazi. Subira kuri cya kibazo ngo ngumaza mazu kwezi ndagenda nanywa cyangwa kiranyisha. Ndagatora mama da. Ukwezi utanywa? Ndomberuka mu kabari. None se urukunywa umwanda? Urukunywa umwanda? Oya mbwira ukunywa amabyi? Rero mu mwanya wanje ntabwo nasinze. Nta nubwo nanyweye. Nese umwarimu iki? Ningare noneho. Nta gatobe. Ngo nta gatobe, agatobe zikakakugira ibyatsi gucu. Agatobe mu mwanya wa. Mbe mbangirasha. Hasi mwabundi. Have. Have sinakubwiye. Mu mwanya wanjye makuru gahunda gafite. Nubwo hano nagize. Akaje wundi baguha miliyoni. Ubu ngubu nanje nabaye umukire mbarizwa mu bakire. Cyane kabisa. Buretse. Sinakubwiye ngo urabye nari wagufunga. Itonda ariko kwanza ndonja gutindana nawe. Oya ntago najana nawe kunywa. Oya umva akira. Igendere nta kibazo. Sawa nta kibazo rero genda uje kunywa. Urakoze. Jewe nanje ngiye muri ya hoteli hano hirya. Ahantu hakomeye cyane. Sawa rero ubwo turi ko. Sawa urakoze. Have oya ibyo ngibyo ntabwo byo bibagamo. Ibihe. Je sunguriye. Gusa njyewe njya kugaragaza ubukire bwanjye aha ngaha. Ubukire? Ntabwo byaba ari byiza mu rwose. 20,000 bino si 10. Nta kibazo. 20. Mbereza naganje mwa ndagomba nja gushwana n'abasinzi mwa. No nasinze. Ndo wasinze nta nubwo unywaga. Nda n'icupa ufite. Imana ije kuri abantu batanyweye nanje yanja. Urimo pe. Uri n'umuntu mwiza umukozi w'Imana ufite na Bibiliya mu ntoki. Uvuye no gusenga. Reba ngusomeye hano muri Matayo 7 umurongo w'1992. Si iyi none bibiri iyi nose ni Bibiliya Matayo 7. Wayisoma mu rugo. Nta kibazo ndayisoma mu rugo. Wasoma hano usoma urebe soma. Aya ndago nkwaga inzoga njewe nkwaga. Soma. Ndago handitse Primus nda Matayo 7 irimo. Ahubwo gira. Sawa rero. Amafaranga yanje rero nige. Nandunguriye. Ngoza nyakubikira nzajya guhereza ejo nimugoroba. Ejo. Ntago nakubesha. Ubu kiri igihumbi. Kino gihumbi kangikubikire ejo nzakiguha. Nasi kino wagita. Oya icyo ndugita cyangwa nacuzana ngikubikira. Oya kino kangita. Nubundi ko nje nyaguhaye ejo naye kwima. Zana ngakubikira. Mbikira. Ngakubikire. Ugame uragama ryari? Nimugoroba. Nimugoroba. Nimugoroba nje ndagaguha. Tagaguha wigira ikibazo nje. Ndazokura nimugoroba. Nta kibazo. Ndazokura nagana ndagaguha. Usindebe nimugoroba yose nyaguhereza. Nta kibazo ndagwana yarenze bibiri. Sawa. Turi kumwe. Kora. Nanjye kangere. Yewe. Icyo nguhamagariye ngiyo ngurebye ndakumva ndakurobaga nkumva ndagukunda, niyo mpamvu njye nguhagaritse kugira ngo tubivugane aho. Ariko rubanda muratinyuka. Mfasa numva nawe ra. Si rubanda batinyuka gute kubwanga umuntu aragukunze. Sibwo uri kubwira nde? Ndikubwira wowe. Ntabwo nakumvise rero ngaho rekera. Hakurika nkubaze urabura muzi. Ntago nguze. Nise watuje uracyaka wiki. Nakurobye ndakwishimira ndanakuroba, niyo mpamvu nguhagaritse kugira ngo mbikubwire. Ako ntabwo wambwira nabi. Kuri iki? Ngiye nagukunze, ngiye no kubikubwira, ugiye kumbwira nabi. Uri ikimara nawe wanyuze hose uhasiga ubumara kwanza. Ntongeye no kumvugisha. N'ikindi gihe ujye utinyuka abantu mungana ntabwo ngana nawe. Ngenda kuroba ngo ndagukunze. Ngakuroba. None ubu ngubu rero njya kugura ute bikubwira ngo ugura ndakubwira tukabiganiraho. Jewe ndagukundaga cyane. Sindi kumva. Nkuko rubanda muratinyuka. None ubwo urabura muzi ibyo byonyine. Mva nawe kandira. Nsi ndondi kukubona. Ash. Nsi ndongubona. Nkubwire sasa. Mbwire. Umva ngo Mbwire. Irebe kumeze ure nimba hari aho mburiye nawe byonyine. Amafaranga nayo ndayagiraga. Ntabwo rubanda muratinyuka. Maze reka nkubwire ijambo rya nyuma. Ngiye mfite umugabo n'abana ntukongere kunya. What? Hey! What time is it? Njyewe narakize ubu ngubu kabisa, ubu mfite amafaranga ntiwakongera kunya. Ubu narakize kabisa. Ubu ufashe igihumbi nta kibazo, ubu ufashe iki? Ubwo se umugabo wawe nta amafaranga mfite anyemerera gufata igihumbi gusa. Ubu ufashe n'aya ngaya. Kandi rero ufashe ntabwo nta kibazo. Ufashe ntabwo ngabo ahubwo se umugabo wawe. Urabona twamariye iki koko? Nyine urabizi twaduhekana n'amafaranga umufashayo. Umufasha ngo ngabo nta kibazo, ibindi bizagenda birahinduka. Mfite kandi na hano ahubwo si ishishe rwawe umugabo wawe asigara abayora. Yagiye. Narakize babaye miliyoni. N'amafaranga. Wize n'amafaranga sura kwa nyoko. Nta kibazo. Jewe ubu nzi mfite amafaranga narakize cyane kabisa. Ubundi naragukundaga kuva na kera. Ya muko. Andi hano. Amakuru kawe. Komera cyane. Se kutarerwa no kumbwira amakuru. Nta nubwo nari namenye ko uri. Umuhungu wanjye yagodesheje ari iwanyu, arangije ajugunyamo gutyo gusa. None wampamagarira iki? Nyine urabona uri umwana, ndi mukuru, none waguhaye akanyembururu. Kanyemburu se nagaga? Nyine ni kwa kundi ubona agasekurume aragakukira, kakajya karapfa uduhene ukagira ngo. Ese kuri kunshira mu migani wavuze neza ngumva ko ndari kumva, ukavuga bitari mu migani. Kuri kunshira imigani. Umva kubwira rero, njyewe nubwo natangiye guseka, nkakubwiza ukuri pe, umugabo agira gutya, yagira ineza yayikura ku ishumi, ikomonga ikajya ikandarange, ikagaruka ibwegetse. Igise? N'imbwa. Imbwa yande? Ni ukuri kw'Imana kakubwira, usigaye umeze nka mbwa bakura ku ishumi. Muze urandutse aho kuzi ko abasaza b'ikigero, ubundi wowe ubwo uri mubiki uhangarunuke kuko. Umva nkubwire ngo ibintu nkubwiye ni byo. Mukobwa ni nyoko, mukobwa ni nyoko. Nutabona uyu mukobwa. Kabanisha nako muze n'iyi nzu nahita nyiwukuramo sasa, njye nkayigusohoramo ibyaha byose nkabisohora. Umva rero. Uri umupangayi muri iyi nzu, nta kikureba gihari. Jya urebana n'ibikureba, ibitakureba urebe iruhande. N'ikindi gihe muze ujye umubara, ntukanzamura isukari, urumva? Agasore aseka iki? Mbega akagore kagakokera! Ugeze ngo gakokera ni nyoko. Ni agahene. Kava ku giti gahambirwe muze, nagukindura rero, urebye nanjye nagukindura. Ndakuvuge. Kiriya gasaza se? Twikomereze. Kiriya gisaza ikongera ni kuva kiri gushaka kuzamura stress. Ibisaza by'iki gihe nge mana yanjye, Kirasa mana yanjye. n'umupaniki. Ni igipanga ariko ibintu kiba kimbwira. Njye nanereze ko kigukora gusa ngo mbite njireze. Suni wowe wari Njye uhagaze hano ngo mva gusa. Nari ndanacica ntabwo Uhagaze hano ukareka imbigamire. Ujya ngo wowe nasigeze agukoraho. Nisho ntabwo warebaga no. Si yagukubita byo byonyine ukareba. Yagukubita ukareba ibintu ndamukorera. Anguye muri mundu gusa. Twigendere shushu, ndagusubiza muri mundu, umugabo wawe sisi yagiye. Ugeze ngo wowe ndagukundaga. Naragukunze kuva kera, njyewe urabizi, wowe urabizi kabisa. Nta kibazo kabisa. Hey. Mbona wikanze, bigenze bite? Ni ibitotsi mve ndyamye, ni ibitotsi mu nda irimo ibitotsi, akora ibintu atazi. Yego, ngaho ngo. Ntabwo ukumbuye reka. Shiri buretse gatoya nyine narindi kugira. Ugeze ngo iki? Ariko si icyo byagenze gute ko watizera? Watizera byagenze gute? Jesus is Lord. Bagirute. Nyine. Uyu yaturutse he? Sheri simbizi, ntabyo nzi. Sheri unavuye. Sheri ibi ni ibiki? Simbizi. Wari wara none ari gahunda twa. Nari ndyamye, uyu sinzi nimba turutse ku gipangu simbizi. Ari gahunda turimo z'ubutaka. Twari dushaka kugira ngo turebe niba twageza mu baturage. Narinje muri gahunda y'ubutaka. Uyu munsi wowe waturutse he? Twari nyine uretse manze byo kuri hosi manze. Ugiye kumukora. Ujyaga kuyagarika uretse. Ugiye kumukora. Nanje kuyagarika. Ugiye kumukora miliyoni. Nyine urabona wareka nkabanza naje kuri hosi hariya. Reka manze ngere hariya. Ibyo ufite byose mbereza. Ari umuntu wari warumvitiye bibiri. Wamubwira ko ari mushuti wawe, ko ari mugabo, ko ari jeri wawe. Wareka nkabanza bose hajya ari umuntu nyine buretse nze mubwire kanze buretse. Cyara hasi cyangwa ngo uzengurukane muri karitsiye. Oya. Uramukwa cyangwa ngo uzengurutse muri karitsiye yose. Ibyo ufite byose mbereza. Mfite miliyoni hano. Agambere ni gano. Agandi ngaga. Ndabutakufite. Ububagayo. Muri bumbereze. Ni uguhamagara umugore. Telefone muhamagara. Mpamagara umugore ariko wanze ko nja kuri wese. Ndabira imbabazi. Aro. Ni madamu. Umva. Bamfashe ndi gusambana. Ugeze ngo iki? None bwe wafata bya byangombwa bya burundu ukabizanira hano. Tumiwe. Bizane hano bamfashe. Barambwira ngo bagiye kunja umutwe. Singibyo. Gira vuba, gira vuba.